Hanyuma hano ubwa mbere gutora cyangwa uza gutora? Ubwa mbere gutora. Wishimye utero kuba ari ubwa mbere utoye kandi ukabuje gutora, ukaba wahisemo kwitora ukarita wawe, ubyishime gute? Nishimye cyane pe. Ni ikintu kiye cyo kwibuka cyane, ndabishimye. Ni iki kidasanzwe kuri uno munsi w'amatora wabonye cyangwa se cyagushimishije? Kidasanzwe, ndabona nyine ari ibisanzwe. Ni iki wishimira? Kubona turi umukandida wacu. Ni byiza cyane. Wowe muhisemo ukurikije iki umukandida watoye? Ibintu byinshi. Namuhisemo kubera ibintu yatugejejeho mu Rwanda. Amashuri, kwiga, ubuvuzi nyine. Ibintu byinshi nyine usanga ibihugu bidukikije tutabasha kubona. Hanyuma kuri wowe nk'urubyiruko umaze gutora, ni iki wumva umuperezida uri butsinde aya matora yakora muri ino myaka itanu, cyangwa se ni iki nk'urubyiruko mwifuzaho yakora? Gufasha abana bari kuzamuka bajya muri kaminuza, kubafasha kubona amabuse bihuse, kuko usanga harimo ingobizi z'amanota n'ibindi, ariko akenshi ntibarebere ku manota n'umwana wajya kwiga hanze bakareba izindi extracurricular activities zaba barakoze ku ishuri. Kandi ugasanga mu mashuri ibyo ni ibintu akenshi badakunze guha agaciro, rero wenda icyo yakidufasha. Aho ni mu burezi, ahandi? Ahandi. Imibereho myiza kungu. Hanyuma ni iki ku badepite watoye perezida, watoye n'abadepite, abadepite bo ni iki wumva bazabafasha cyangwa se wabasaba amategeko bazatora? Amategeko bazatora, aramutse bongeje nk'igihe manda za perezida zimara nkongera nkazamutora n'ubutaha, ikava kuri itanu ikajya kuri ingahe? Ariyo yabicumi cyangwa se akajya ava ari uko yarambiwe yabishatse. Twagiye iyi niti ifite natwe batanze mutubwira amazina yashimishije cyane. Nishimishije kuko natuye mukanda nishimira, kandi byari inzozi zanjye nyine kuzamutora rimwe. Ndi kumwe na mugenzi wacu rero nk'umunyamakuru wabashe kugera kuri site z'amatora wazengurutse hirya no hino. Iki gikorwa cy'uno munsi, amatora y'uno munsi, wayabonye ute? Wabonye yatangiye ute kugeza kuri ino saha? Urabona bimeze bite? Nkurikije aho twagiye tunyura kuva mu gitondo cy'uyu munsi, nabashije kugera kuri site z'itora eshanu Rukikiyo, nabashije kubona ahantu hose niko abaturage bitabiriye ku buryo butandukanye. Abaturage baje ku bwinshi, ariko ntabwo byaba ibyo kuzinduka cyane, kuzinduka iya Rubika, kuzinduka mu rukerera, icyo kintu kitabayeho. Urabona ko kuko amasaha agenda kura, kuko amasaha agenda yigera imbere, duhere nka saa mbiri za mu gitondo kugeza kuri amasaha tugeze, ubona ko abaturage bagenda baza ari benshi ugereranyije no mu gihe cya mbere wasangaga nk'imirongo ari miremire cyane. Ikindi nabonye gitandukanye ni uko muri aya matora noneho y'uyu mwaka harimo organization yateye kuvuga ngo buri kagari kajya gafite site y'itora, hanyuma muri midugudu yo muri ako kagari buri mudugudu ugiye ugira icyumba cyayo. Ni ibintu naho biri izi byoroshye, ntabwo ari ikintu cyo gutegereza cyane. Urebye ko biri noneho muri iki gihe ibintu biroroshye, umuturage arahagera ntategereza cyane, aratora agahita agenda agahitamo uwo ashaka ubundi akagenda. Ugereranyije n'ubushyize abo bavuga ko abantu bashobora kuba babahatira bavuga tutore ku cyotore, wowe nk'umunyamakuru nk'ijisho rya rubanda wagezemo wabonaga bimeze bite abo babashije kuganira nabo bafite ibitekerezo babivuzeho iki? Navuze ngo ugereranye n'ubushize, ntabwo nahita nemeza ngo ubushize bahatiraga umuntu gutora, gusa icyo nabashije kureba uyu munsi ni uko buri muturage yinjira mu cyumba cy'itora agasobanurirwa ibijyanye n'uko bari butore, agahabwa ikarita akajya gutora ku mwanya wa perezida wa repubulika, akongera akagaruka akajya mu kindi cyumba bakamuhereza ikarita y'itora agatora abadepite. Ngo umuturage ari kwitorera, umuturage niwe wenyine ufite uburenganzira bwo kwitorera, niwe ufite uburenganzira bwo kwihitiramo uwo ashaka. Nta muntu uri kumushyiraho igitutu, urabibona rwose hari indorerezi nyinshi, nta muntu wapfa gukora ikintu kinyuranyije n'icyo ngicyo rwose. Hanyuma wowe kureba kwawe urabona n'inzu w'amahirwe? Byagendana n'amarangamutima yanjye, reka tube tuyazigamye, n'ubundi turara tubimenye uko byagenda kose. Guhera ku isaha ya saa moya z'ijoro komisiyo y'igihugu y'amatora yatangiye kubara amajwi, noneho turajya kurangiza gusoza uyu munsi tumenye ninde watoye mu gihugu.
nk'umunyamakuru umaze iminsi uzenguruka igihugu muri campaign z'abakandida perezida, kandida depite, wavuganye n'abaturage, urabona ari icyo abaturage baba bifuza muri no manda y'imyaka itanu, n'iki baba basaba ubona uzabatsinze yashyiramo imbaraga cyane muri bo? Ikintu cya mbere abaturage basaba ni igabanyuka ry'ibiciro ku isoko, kuko ibiciro ku isoko ni birebire cyane. Ikindi ni ukugerageza uburyo bwo guhanga imirimo mu rubyiruko, mu rwego rwo guca ubuzererezi ndetse n'ubujura, kuko nicyo kintu gituma abantu baba inzererezi ndetse bakiba, kuko nta kintu cyo gukora baba bafite. Icy'ingenzi rero baba bashyize imbere ni uko babona imirimo, icyo ari cyo cya mbere, kandi bakihaza no mu buhinga, bagaha ku isoko badahinze. Koreshi mwanyibanze muratanye mutwibwira rero tugusanze hano kuri site ya Kimironko mwatugira n'icy'abashyitsi. Nitwa Habumugisha Vincent, naje hano kuri site ya Kimironko kugira ngo nubahirize inshingano zanjye nk'umuturage ukunda u Rwanda kandi wifuza kuyoborwa n'abayobozi yagize uruhare mu kwishyiraho. Vese rero turabona uri mukuru atari bwo bwa mbere utoye, kugira ngo ubanze tugereranyize amatora y'ubushize n'ay'ubu, urabona bitandukanye bite, n'iki bihuriyeho, urayafata? Amatora ya 2017 n'aya 2024 ni amatora atandukanye cyane. Mu mwaka wa 2017 nibyo naratoye, abakandida bari batatu, nibyo n'ubu ni batatu. Icyo ngicyo nicyo bahuri amatora ya 2017 n'aya 2024 bihuriye. Icyo bitandukaniyeho rero ni uko amatora ya 2017 twatoraga umuntu, twatoraga icyiciro kimwe, perezida. Ariko ubu ngubu ni amatora akomatanyije, kuko turatora ku mwanya perezida wa Repubulika, tugatora n'abadepite bajya mu nteko ishinga amategeko kugira ngo bashyireho amategeko ndetse bakore n'ibikorwa bitandukanye byo kugenzura guverinoma ndetse n'izindi nshingano zabo. Aho bitandukaniye nanone ni mu mitegurire. Mu mitegurire y'amatora ya 2017 wabonaga nyine nta busirimu burimo cyane nk'ubu, ariko ubu ngubu nabonye hari mu busirimu cyane buhambaye, abantu bambaye neza. Ariko nta kindi nabonye cyabiteye ni uko abenshi ni urubyiruko, kandi urubyiruko burya nyine ni abasirimu, bakunda ibigezweho n'ibyo bateguye bagomba kubitegurana ubusirimu. Ushatse kuvuga ko abenshi bitabira ni urubyiruko? Abenshi babyitabiriye ubu ngubu ni urubyiruko, kandi abenshi nabonye ni uko utuzu tw'amatora ni abantu b'urubyiruko. Urumva yuko rero itandukaniro rirahari, cyane cyane ko ari urubyiruko rukeneye kubaka igihugu, rukeneye kubaka u Rwanda rushya. Ugereranyije no mu myaka 30 ishize, urumva hagombaga kuba ikintu cy'impinduka, kuko ari amaraso mashyashya. Ubu rero reka dufatire kuri ino manda y'imyaka itanu tugiye kujyamo. Hari byinshi byakozwe, hari byinshi abakandida bajya bagaragaza mu bwo biyamamaza bagiye bakurikira. Nkawe umukandida muri aba ba perezida uramutse uri butsinda amatora, ni iki wamusaba cyangwa se ni iki wifuza ko cyakorwa muri ino myaka y'ino manda y'imyaka itanu? Nagize amahirwe nk'uko bivuze gukurikirana ibikorwa bya kampeyini, haba bari bari mu mitwe ya politiki ibiri ndetse n'umukandida wigenga wiyamamazaga, nakurikiranye ibikorwa byabo haba ku buryo bw'ikoranabuhanga ndetse n'uburyo rimwe na rimwe nageraga ku masite abasha kumva imigabo n'imigambi yabo. Rero ikintu mwumvise cyane gikomeye, uwaramuka atsinze amatora uwo ari we wese yakurikiza yanashyira mu bikorwa mu buryo bwihutirwa, icya mbere ni ugukoraho transit center. Transit center zakunze kugaragazwa cyane n'abaturage ko ari ikibazo kibangamiye uburenganzira bwa muntu mu Rwanda, kuko ari ikigo kiriho gifunga abantu mu buryo bwakurikije amategeko, cyane cyane ko nta n'itegeko rigiteganya. Aho rero watsinda amatora icyo kintu akagishyira mu bikorwa akagurayo icyo kigo, byaba byiza. Icya kabiri ni icyerekeranye n'imisoro. Imisoro mu buryo butandukanye abaturage bajya bagaragaza yuko bibabangamiye, ndetse na bamwe mu bakandida bajya babigaragaza bavuga yuko bifuza cyane cyane kugabanya umusoro ku nyongeragaciro. Icyo nacyo mbona ari ikintu cy'ingenzi cyafasha abanyarwanda kurushaho kugira ubuzima bwiza, uwatsinda amatora aramutse acyubahirije akahindura itegeko rigena imisoro iri hejuru kugira ngo abanyarwanda barusheho kunezerwa. Icya gatatu ni icyerekeranye n'ubutabera. Ubutabera mu Rwanda cyarimo ikibazo gikomeye, cyane cyane nko ku ifungwa ry'agateganyo, aho usanga ufunga umuntu iminsi 30 mu by'ukuri nta bimenyetso bifatika bihari byatuma umuntu afungwa. Ariko cyane cyane mbona nabigayira abashinjacyaha ndetse n'abagenzacyaha, kuko badasoma itegeko neza, bafata impamvu zikomeye zituma umuntu akekwaho icyaha bakazitiranya n'ibimenyetso.
bigatuma bafunga abantu mu buryo bwose baba benshi biriya nabyo riri ategeko byakwiye kuba rihinduka ku buryo umuntu uhabwa 30 ijuru ari umuntu wakoze icyaha kindenga kamere nko kwica kugambanira igihugu ndetse n'ibindi bitewe n'icyiciro ibyaha bikomeye birimo ariko ibyaha byoroheje byose bana batakwiye gufunga umuntu mu buryo bwa ariko bwose kuko gufunga umuntu byakwiye kuba ari na icyemezo cyanyu mu gifatwa kugira ngo yenda gufunge ariko watsinda amatora numva ibyo binabishyize mu bikorwa ndetse akongera kandi kuri diplomasi urabona ku Rwanda n'ibihugu duturanye ntabwo bibanye neza sinatinya kubivuga birakwiye rero ko umuntu watsinda amatora akwiye gukora igishoboka cyose kugira ngo u Rwanda rubane neza n'ibihugu bituranye n'u Rwanda kugira ngo abanyarwanda barusheho kwisanzura no kunezerwa bya nyabyo urakoze cyane ndabashimiye Kara ndanezerewe cyane kubera ko amahitamo yanjye niyo nkoresheje ni iki kigushimishije cyane kishimishije ni uko ntoye umukandida njye numva ufite umumaro ni ubwa mbere ugutoye oya si ubwa mbere ni ubwa kabiri nari ngiye gutora ndumva rero binteye ishema gutora kubw'amahitamo yanjye ugereranyije ubwa mbere ko watoye n'ubu ngubu urabona bimeze bite mu bijyanye n'amarangamutima yanjye cyangwa uko itora rya 2017 byari bimeze n'iby'ubu ngubu nayo marangamutima uvuga by'ukuri aho bitandukaniye urumva inshuro ya mbere bwari ubwa mbere numvaga ntazi neza ngo ndi mu biki niba ni ikibazo cy'imyaka cyayo bigiraga mu ruhare simbizi ariko ubu ngubu nzi neza amahitamo mfashe icyo avuze hanyuma ubu tujye muri manda y'imyaka itanu nk'umujene ubashe gutora umuntu watoye aramutse atsinze amatora mugahura ni iki wumva yagukorera muri ino manda y'imyaka itanu ikintu namusaba ko hari byinshi yatugejeho muri manda zitandukanye z'imyaka yagiye ibanza ariko aho bigeze yego ndamushima ariko ikintu naho namusaba nkaba mvuga nti ntacyo atankoresha adukoreye uburyo kidushobora kubona ku muhanda wa gari ya moshi bikatworohereza iterambere ry'urumva riba rigenda ryihuta bikatworohereza mu kazi kacu ka buri munsi gari ya moshi ije urumva kuri wowe yagufasha iki ikintu yamfasha kuko ngiye nkora iby'ubucuruzi numva byanyorohereza mu kubona imari yanjye kuko nkora ubucuruzi bwambukiranya imipaka noneho igihe bimara numva cyagabanuka mbese tukihuta mu iterambere hari abo twaganiriye bagiye bagaragaza ikibazo cy'umusoro inyongeragaciro nk'umucuruzi urakivuga wiki ikimisoro kugeza ubu ngubu nubwo hari ibyo bagiye batworohereza kuko ngiye nkora iby'ikoranabuhanga hari ahantu bagiye batworohereza mo gakeya igihe cyose tuba tumva bahora batworohereza ariko rero ntitwakwirengagiza yuko imisoro ari iyo kubaka igihugu numva habaye izindi mpinduka ntoya ariko hatabayeho gukabya kubera ko n'ubundi iterambere turayikeneye kandi ni muri byabasaba kurushaho utoye n'abadepite abadepite ni iki wabasaba n'abantu bakiri amatike ikintu nabasaba ni kimwe ntabwo tuba tubatoye ngo bajye mu maofisi gusa bajye banatugeraho hirya aho turi mu byaro wenda hano biratandukanye kuko turi mu mujyi niho dushakira ubuzima ariko ababyeyi bacu n'abandi n'izindi zacu ziba ziri mu byaro bajye batugeraho icyo kuba intumwa ya rubanda ntabwo birangirira hariya muri ofisi gusa batugereho no mu byaro tubahe ibitekerezo by'ibyo twifuza badutumikire maze bishyire mu bikorwa iterambere ni iki usaba urubyiruko rugenzi rwawe muri ano matora cyangwa se na nyuma y'amatora urubyiruko ikintu narusaba nta kindi kidasanzwe kuvuga niba manda zashize niyo twenda kujyamo ari iy'amavugurura kandi tuba dufite amavijoni atandukanye niba tugeze muri 250 nibura bakwiye guhaguruka tugakora ibyo umukuru w'igihugu muri manda ishize yadusabaga byo gukura amaboko mu mufuka tugakoresha imbaraga nko kugikora n'ubu ngubu tuzikoreshe igihugu cyacu kiposite kigere ku rundi rwego tujye twirinda ibintu byo kuvuga ngo amahanga uko mfite hari akavuga ngo najya mu mahanga yakore n'iki ibyo tujya gushakaho natwe tubikire iwacu bihabe Rwanda rw'igihugu igihugu cya attracting n'abantu kuri wowe mu bakandida batatu ni nduha amahirwe amahirwe sinzi amahitamo y'abantu kote ariko nkurikije ibyo umukandida wabanje mu manda zishize yatugejeje mpamya ntashidikanya ko ibigwi bye bimushyira ku mwanya w'imbere urakoze cyane